kongiye gusuhuza abakurikiranye televiziyo gihe cy'ubuntu TV. Ni umwanya mwiza Imana yaduhaye wo kuganira ijambo ryayo. Turashima Imana ko Imana yadukunze urukundo rutangaje ikaduhishurira ubwiru bwayo, ijambo ry'ubutumwa bwiza, ijambo ry'agakiza kaberwa muri Kristo Yesu. Kandi turanashimira ko Imana yabikoze mu buryo butangaje, kuko ntabwo umuntu yari kubasha kwikiza nyine. Niyo mpamvu Kristo yakoze byose byuzuye kugira ngo umuntu akizwe. Turashimira rero abakurikira iyi televiziyo, turashimira abagenda batubwira ko ibafasha. Hari n'abakijijwe ku bwayo benshi, hari n'abagenda batubwira ko ibiganiro byayo bibakuza. Natwe rero ko tuhishuriwe, turaza nyine tukababwira kugira ngo abantu barusheho kugenda bagira ubuzima bw'Imana. Njye rero mwene so bava kure Claude, n'undi mugiye kuganira. Reka twongere dushime Imana mu isengesho. Turagushimye Imana idukunda mu izina rya Yesu. Waraturemye, tujya mu ngwate, mu bugwate bw'icyaha, umwanzi atwokoza icyaha ndetse isi yose iracumura muri Adamu. Ariko turagushimye ko watuguze, twari abawe, ariko kandi urongera uranatugura tuba abawe. Watuguze amaraso y'igiciro cyinshi cy'umwana w'intama w'Imana. Ubwo rero turagushimira ko turi abawe by'iteka ryose, kuko nyuma y'iyo ntsinzi nta kindi kintu twikanga, ahubwo turi mu bumana, turi abana bawe. Kandi turagushima ko umugambi wo kwiyunga n'abantu gikomeje, kuko si twe twenyine. Reka rero kuri iyi televiziyo abantu bahahererwa umugisha wo kwiyunga nawe baba abana bawe. Reka ijambo ryawe rero rigume ridufashemo, dufashijwe n'Umwuka Wera. Niko tuzi ko ijambo atari inyuguti, ahubwo ijambo ni ubuzima riduha. Urakoze, ukomeze kubana natwe n'abaduteze amatwi mu izina rya Yesu. Amen. Uyu ni wa mwanya rero nyine tuganira ijambo ry'Imana, ijambo ry'agakiza. Tugiye kuganira amagambo ari mu butumwa bwiza bwa Yohana, igice cya 15 ku murongo wa mbere. Hari amagambo turaganira rwose. Ayo magambo ari muri Yohana ubutumwa bwiza, igice cya 15 umurongo wa mbere. Namwe mu magambo Yesu yagiye yivugira n'akanwa ke mu zindi Bibiliya, aba yandikishije inyuguti y'umutuku kugira ngo bitavugwa ko byavuzwe n'undi, ahubwo ari Kristo wayivuze n'akanwa ke. Hari amagambo avuga ngo Yesu acira abigishwa umugani w'umuzabibu n'amashami yawo. Ndi umuzabibu w'ukuri, kandi Data ni nyirawo uwihingira. Ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Murongo wa gatatu, none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye, mugume muri njye nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye ku muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri njye. Reka aya magambo tuyavugeho, tuyasobanuza n'andi ari mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 ku murongo wa mbere. Ijambo ry'Imana ni umwuka, ni nayo mpamvu risobanurwa mu buryo bw'umwuka. Kandi Pawulo yaravuze ngo dusobanuza ibyanditswe bindi, kugira ngo bitagaragara ko twabisobanuje ibitekerezo by'abantu. Ijambo ry'Imana rero risobanurwa n'irindi ijambo ry'Imana. Dusome kwa mbere rw'Abakorinto 3:1. Kamere y'Abakorinto ibavutsa kwigishwa ibikomeye.
bene data sinabashije kuvugana namwe muvugana nabo mwuka ahubwo navuganye namwe muvugana n'abakamere cyangwa abana b'impinja bo muri Kristo nabaramije amata sinabagaburiye ibyo kurya bikomeye kuko mwari mutarabibasha kandi nanone murabibasha kuko mukiri abakamere ubwo muri mwe harimo ishyari n'amahane mbese nimubaye abakamere koko mugenza nk'abantu ubwo umuntu wese avuga ati njyewe ndi uwa Paulo undi ati njyewe ndi uwa umwe avuga ati njyewe ndi uwa Paulo undi akavuga ati njyewe ndi uwa Paulo ntibigaragaza ko muri abakamere mbese Apollo ni iki kandi Paulo ni iki si abagaragu batumye mwizera nk'uko Imana yabahaye umurimo ninjye wateye imbuto Apollo arazuhira ariko Imana niyo yazikujije nuko utera ntacyo aba ari cyo cyangwa uwuhira keretse Imana ikuza utera n'uwuhira barahaye kandi umuntu wese azahembwa nk'uko yakoze umurimo we kuko twembi Imana ariyo dukorera namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinde kuko yubakaho kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ari rwo Yesu Kristo ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri umurimo w'umuntu wese uzerekanwa urya munsi ni wo uzawerekana kuko uzahishuzwa umuriro akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese umurimo w'umuntu wese umurimo w'umuntu uwo yubatse kuri urwo rufatiro nugumaho azahabwa ingororano ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu nyamara ubwe azakizwa nk'ukuwe mu muriro bene data dusangiye kwera n'abandi batarasobanukirwa kwera aya magambo ndagira ngo buri muntu wese akuremo ikintu kiri bumufashe nsomye amagambo menshi rwose kandi nabishakaga kugira ngo aya magambo niyavugaho umuntu wese ajye yumva icyo twasomye ndetse anafate Bibiliya akurikirane kugira ngo bize kudufasha rwose ijambo Imana yampaye ko tuganira ryerekeranye no kwera imbuto cyangwa se umurimo w'Imana Imana yiteguye gukorana n'abo yejeje abo yahamagaye abo yatsindishirije Imana yiteguye gukorana nabo cyangwa gukorera muri bo umurimo ukomeye ari wo murimo wo kugira ngo bere imbuto z'agakiza mu kiganiro twakoze ubwashize njye na mwene data nicyo yita gusohoza agakiza nicyo Bibiliya yita gusohoza agakiza Imana yaraduhamagaye iratweza ariko ishaka ko dusohoza agakiza mu buryo bwo kwera imbuto mu buryo bwo kugaragariza isi ubwami bw'Imana kugaragariza batizera ndetse bamwe bazakirwa iteka kubagaragariza ko hari ubwandu bwabaye muri bo ntibabwitaho ntibabumenya ndetse babona ibihamya cyangwa se babona ubuzima bw'abana b'Imana kugira ngo batazagira icyo bireguza uwo ni umurimo rero abantu bakijijwe bagomba kwitaho no kumenya kuko kwizera kuzanwa no kumva niko no kwera imbuto kuzanwa no kumva
kandi nabyo bibiliya ikabyita kwizera. Mu yandi magambo, kwizera kuduhesha agakiza, muri ko hari ukundi kwizera kuduhesha imibereho. Ibyo tuzakomeza kubivuga. Niyo mpamvu abiyakijijwe cyangwa abejejwe bahamagarirwa kumva ijambo ry'Imana ngo bizere, nibamara kwizera bahabwe ikwera imbuto cyangwa gukorerwamo n'Imana cyangwa imirimo y'Imana muri bo, ku buryo uko kwizera nako iyo kugize inkomyi cyangwa iyo kutitaweho y'ijambo ry'Imana rititaweho ku bakijijwe bejejwe kwa kwera imbuto ntikuboneke, turaza kubona icyo bizana na none kugira ngo abantu batamera nk'abajamaraye ngo twabejejwe bagasa n'abatamenya igikurikiraho. Tuzagenda tubona ko kutamenya igikurikiraho ntabwo ari icyongerwaho, ni igikurikiraho kuko Imana iduhamagarira ubutunzi tugenda dusohoramo. Yesu rero yaciriye umugani w'umuzabibu n'amashami yawo, ariko nagira ngo ngira baduteze amatwi n'abigisha iyobokamana bajye bamenya icyo Kristo yari ari kutubwira, kuko tukimara kwizera ubutumwa bwiza twagiye tugira ingorane z'uko iki gice abantu barwanya ubutumwa cyangwa batabusobanukiwe batarabusobanukirwa bagiye bakifashisha mu buryo bwo kwerekana ko umuntu ashobora kwezwa na Kristo cyangwa akagera muri Kristo nyuma akazahwanirwa akarimbuka. Ugasanga bafite ubukene nyine bwo kutamenya kuba muri Kristo icyo ari cyo. Tuzakomeza kubivuga ntituzarambirwa. Kuba muri Kristo ni ukuba ni uko Kristo abasanishijwe, Imana iba yisanishije natwe, ni isano y'amaraso. Mu Baheburayo babigarukaho ngo nk'uko umwe abana bahuza amaraso niko yahuje ibyo nabo. Ntabwo kuba muri Kristo ari ukuyoboka ngo nagiye muri Kristo nabihakanye navuyemo. Ibyo n'ubundi biba bitaraba gukizwa, bibaho. Bibiliya ivuga ko abantu bagwa kubera ko mu gihe cyo kuyoboka, mu gihe cyo kumva, batemera ubuntu bw'Imana ngo bubareme bushya. Ibyo rero iyo wumvise ijambo ry'Imana ukaba utaraba icyaremwe gishya, ngo umwuka wera cyangwa se imbaraga irema y'Imana irema uba utayikinguriye. Rero iyo ubiretse Bibiliya ivuga ko waguye, ariko uko kugwa ntabwo ari uko muri Kristo, ni ukugwa ko kuyoboka Kristo, kugwa mu nzira, gusubira inyuma. Muzasoma igitabo cy'umugenzi, ba nta bwenge bamusubira inyuma, ba mihango y'idini, abo bose ni abantu baba barabaye mu by'Imana, baragezweho n'umugisha w'iby'Imana nk'uko mu Baheburayo bavuga, ariko bagakerensa. Rero twe twemera ko uwageze muri Kristo aba yejejwe, yabaye icyaremwe gishya, ku buryo kwa gusubira inyuma no kurimbuka biba bitagihari. Ariko tugiye kureba noneho ahubwo icyo muri Kristo duhamagarirwa kugira ngo nacyo kitubesheho ubuzima bw'Imana muri iyi si. Yesu rero avuga uyu mugani yashakaga kubwira abigishwa ko bakwiriye kwera imbuto, ariko anababwira kwera imbuto ko bazabikomora mu kuguma muri we. Ese ni ijambo kuguma muri we riri kubwirwa abantu bari muri we? Ibyanditswe birisobanura bite? Bitari amarangamutima y'abantu n'ibyo bashaka kwivugira. Kadusoma umurongo wa mbere n'uwa kabiri murabyumva. Ndi umuzabibu w'ukuri kandi Data ni nyirawuhingira, ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose ryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Umurongo wa gatatu rero, none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Urumva Kristo ari kubabwira nk'abejejwe. Muzi ko ziriya ntumwa cumi n'ebyiri zari zaratoranijwe kabone na cyagihe zari zitarizera cyangwa zigifite intege nke nka ba Petero bamwihakana, zari mu mubare w'abaragwa b'Imana b'ijuru ndetse bazakora umurimo ukomeye. Rero icyo yababwiraga ntabwo ari ugukizwa, ntabwo ari ukuguma muri Kristo ko gukizwa. Turaza kubivuga. Muri Kristo babayejejwe, mumaze, ni igikorwa cyarangiye kandi Imana itakoze by'agateganyo. Ni igikorwa Kristo yakoze azi neza ko abo bantu Yuda wari uzamugambanira ntiyari arimo.
bibirivuga ko ari umwana wo kurimbura. Rero aba yabwiraga n'abari ba Yuda ntabwo yari amaze kwezwa. Rero aba n'aba ni intumwa zari zimaze kwezwa mu buryo bw'umugambi w'Imana, zimaze kuba abana b'Imana, bamaze kwezwa n'ijambo, kuko igitambo cya Kristo nyine cyari cyarabejeje. None wagiye kubabwira icyo kuguma muri we cyangwa kwera imbuto, aho icyo kintu cyo kwera imbuto gikomoka. Ijambo kuguma rero, iyo Bibiliya ivuze kuguma, ibivuze kuguma mu ijambo, ntabwo ibivuze. Yesu si ikindi, Yesu si ahantu, Yesu si imajinasiyo abantu batekereza, ni ijambo rye. Kuguma mu ijambo yari ari gusobanura ahantu kwera imbuto kuzava, kugira ngo abantu batezwa barangiza ntibere imbuto. Kuko Yesu yeza abantu bakerezwa nanone kongera kwezwa, kandi uko kongera kwezwa niko kwera imbuto kandi zikagumaho. Yesu rero ari kubabwira ngo nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe. Ntiwumva se ko bakijijwe n'ijambo ry'ubutumwa bwiza bakezwa mumaze kwezwa, ariko kandi bagiye kongera bakizwe n'ijambo kugira ngo bene ibyo. Rero ni agakiza ariko kari kuri stepu. Intambwe ya mbere ni ukwezwa n'amaraso. Mu cyigisho tuzatanga ubutaha, kwezwa n'amaraso ni igikorwa kiba rimwe mumaze kwezwa, ni igikorwa cyo kuvuka ubwa kabiri no kuba icyaremwe gishya, ugakira kurimbuka ukaba utagiciriwe w'iteka. Imana ikavuga ngo ndabyaye ibyara kandi Imana ibyara ubumana ntabwo ibyara ubumana. Ibyo ni byo kwezwa n'amaraso, kwezwa n'igitambo cya Kristo, kandi kukirengagiza bikazana ingaruka tugiye kuvuga. Ingaruka ya mbere Yesu yavuze yo kwirengagiza kwezwa n'ijambo ni uko umuntu akorera muri kamere, kandi ibyo akoze muri kamere kuko atari mu muzabibu bigahwanyurwa bigatwikwa. Ntabwo ari abantu, ntabwo ari abantu bazahwanyurwa ngo Yesu abakize urupfu rw'iteka, nibamara kuba abana b'Imana Yesu abateranye nk'amashami agende batwike. Ahubwo ni ibikorwa bitakorewe muri we, byakozwe n'abana b'Imana ariko babikora batari muri we. Ni ubutumwa wavuze utari muri we, kuko twemera ko ikintu cyose ku muntu wejejwe n'ijambo, wakijijwe urupfu rw'iteka, akwiye gukorera muri Kristo. Ndaza kugenda mbahengereza ukuntu abantu bashobora kwihangira imirimo, umuntu akaba afite intege nke atari mu ijambo ry'Imana, ariko akaba yaramenyereye kwigisha ubutumwa bwiza, akagenda abwira abantu ati Yesu yarabakijije, kandi koko nibyo. Ariko kuko adafite ibihe byiza byo kuba muri Kristo no kuba mu ijambo ry'Imana, akabibira mu mubiri, akabikora ku bwa mubiri. Rero ba Kristo bene data bejejwe, rimwe dukorera muri Kristo, ubundi tugakorera mu mubiri. Icyo kintu muzakigenzure nagihawe n'umwuka, ntabwo ari ikintu ndi gupfa kuvuga. Rimwe dukorera muri Kristo, ubundi tugakorera mu mubiri. N'aba Petero byagiye bibabaho, ukumva uburyarya bwa Petero bureba ibice mu itorero, babaga bari mu murimo ariko bakaza kudakorera muri Kristo. Ibyo bintu bikwiye guhwanyurwa. Rero ni ibintu bikwiye guhwanyurwa ku bana b'Imana. Niba uvuga ubutumwa wabuvugishijwe na Mwuka, ufite ibihe byiza byo gusenga, Kristo niwe uri gukorera muri wowe, cyangwa nuko wabimenyereye kubitondeka. Kuko igihe cyose umuntu yavuga ubutumwa, igihe cyose umuntu yavuga ibyo yamenye, ariko rimwe dukorera muri Kristo, ubundi tugakorera mu mubiri. Yesu rero ari kubabwira ibyo kwera imbuto, yaragira ngo bagume mu ijambo, kuko ntacyo babasha gukora batamufite. Nyamara nanagaruke, abantu bashobora kugira ikintu bakora batamufite.
ariko kuri Yesu nta kiba gihari. Niyo mpamvu yababwiye ngo mugume mu ijambo, mumaze kwezwa. Nubwo mumaze kwezwa n'ijambo ry'ubutumwa bwiza cyangwa se n'amagambo y'agakiza ko ku musaraba, kwezwa n'amaraso n'igitambo cya Kristo, mugiye kongera mwezwe no kuguma mu ijambo kugira ngo ibyo mukora bibe byera, bibe bitaturutse kuri kamere. Iki kintu rero turakosora abavuga ko Yesu yakivuze nko kuva mu gakiza ukarimbuka ukagendera inyuma, kandi twongere tunakosore abamaze kwezwa ko badakwiye gutekereza ko nta kundi kwezwa guhari ku mibereho ya Gikristo, kandi ku kwezwa nako kugaturuka mu kuguma mu ijambo no kwizera. Kandi uko agakiza twagahishijwe no kwizera, n'imibereho turayiheshwa no kwizera. Ushobora kwizera mu buryo bwo guhabwa agakiza, ariko kwizera guke ko mu buryo bw'imibereho ya Gikristo ugahwanyurwa. Turaza kubivuga guhwanyurwa. Rero Pawulo we yarabisobanuye muri kiriya gice twasomye, ntabwo ari uko uba urimbutse wowe n'imirimo yawe. Yesu ari kuvuga ibijyanye no kwera imbuto nk'umurimo itorero rifite ku isi rizakomora mu kumwumvira, bumvira ijambo ry'Imana. Ariko na Pawulo abigaruye, nawe yabisobanura neza mu gice twasomye cya gatatu cya Bikorinto umurongo wa mbere. Pawulo atangiye agaya Abakorinto ko nubwo bakijijwe ari impinja bagwingiye, ndetse anavuga ikindi gikomeye ko ari aba kamere. Kandi ibyo bintu ntabwo ari kubivuga mu buryo bw'ibyaha bindi, ni uburyo bw'imikorere y'umurimo w'Imana. Ari kubivuga nka Yesu uko yavuze ati mwere imbuto, ubwo mumaze kwezwa, mumaze kuba abana banjye, mwere imbuto. Pawulo nawe arabizanye ati mwakoreye muri kamere no mu kudakura mu bibihinja, kuko imirimo yose y'Imana mwakoze mwagiye muca uduce ngo twe turaba aba runaka. Kandi ibyo bintu ntabwo biturutse ku mwuka, urumva barakijijwe. Ntabwo Pawulo yandikiye Abikorinto nk'abapagani bazarimbuka, ntabwo Yesu nawe yavuze ngo bazahwanyurwa nk'abantu bazarimbuka. Ni umurimo. Niyo mpamvu Yesu yabigereranyije nk'igiti ariko gifite amashami kiteguye kwera. Pawulo nawe abizanye aravuga ati narateye runaka ruhira, ariko Imana niyo yamejeje. Urumva bafite urugero rumwe, bafite urugero rumwe. Ni gute abizera bakijijwe urupfu rw'iteka bakwera imbuto? Yesu yavuze ko ari ukuguma ni ijambo bakaryizera, kuko ubundi twebwe twera imbuto kubwo kumva tukizera, ntabwo twera imbuto kubwo kwihangira imirimo. Ijambo ry'Imana niryo ritubwira ibyo twizera, twabyizera bikatubamo, bikadukorerwamo. Ntabwo twihangira imirimo rero ngo reka dukorere Imana ibi n'ibi. Oya. Rero Yesu avuze amagambo y'uko baguma, ariko na Pawulo nawe nibyo agarutseho. Avuze ko nibaguma, nibizera. Ndabaha urugero kugira ngo muze kumva icyo Yesu yavuze n'icyo Pawulo yavuze. Nibuka Abisiraheli bari mu butayu, ndumva ari mu kubara igice cya 20. Buriya kugira ngo mubyumve neza, Aroni na Mose bararimbutse. Kandi uko kurimbuka barimbutse ntabwo ari ukurimbuka kuko gutandukana n'Imana, ahubwo ni ukurimbuka kw'imibereho yo kumvira. Barimbutse bate? Ntabwo Imana yateganyaga ko bashyika bahashyitse. Bahagurutse muri Egiputa ari abayobozi, bayobora ishyanga ntibarigeze i Kanani kubwo kutumvira. Nyamara Mose yari umunyabuntu. Uribuka ko ku musozi babonekera Petero avuga ati turaca ingando imwe ibi ya Mose ndi ari Mose yageze mu ijuru. Ariko hari ikintu cyamubayeho kikwiye kutubera icyitegererezo.
nuko atageze mu masezerano. Rero umuntu wavutse ubwa kabiri wabyawe n'umwuka nawe ashobora kutagira ibintu Imana yateguye ko azuzuza cyangwa azashyitsa adashyitse. Ibyo bikaba rero guhanirwa cyangwa kudasohora mu mugambi cyangwa gukurwa mu ngororano, gukurwa mu mubare w'ingororano zari zigenewe abera guhomba guhusha. Kandi ibyo bizababaza bizera nubwo mu ijuru tuzajya twarahanaguye iyo mitekerereze. Ariko hari igihe cy'urubanza, bene data, Pawulo arugarutse ko hazaba urubanza rw'imyitwarire y'abantu bakijijwe urupfu rw'iteka. Rero Yesu na Pawulo bari kutubwira uburyo umuntu yakwera imbuto ni ukuguma mu ijambo. Pawulo rero ikibazo yari afite mu Bakorinto natwe dushobora kukigira muri iki gihe cy'ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Icya mbere, dushobora kurema ibice tugashyiraho izindi mfatiro zitashyizweho nande na Kristo. Bamwe bakaba ba runaka n'abandi bakaba ba runaka, ntibasohore mu cyo Bibiliya ivuga, ahubwo bagasohora mu cyo utwo duce cyangwa se iyo kote yize. Nagiye mbona hirya no hino ukagera ku bantu bati twe twizera ubutumwa bwiza, ukumva nibwo bakijijwe urupfu rw'iteka. Nuko wajya kureba imibereho ukabona bafite ibintu bizera bitari n'ijambo ry'Imana, kandi ibyo bintu bakabigenderaho nk'umurimo w'Imana. Bamwe bati dufite Imana ivuga ikabwira abantu iby'imibereho, icyo bakacyongera ku butumwa bwiza. Ubwo ni urundi rufatiro rutashyizweho na Kristo. Ugasanga abantu bayobotse ubuhanuzi, abandi bayobotse andi mategeko, abandi bayobotse ibintu by'ibi by'uko basenga, abandi bayobotse iminsi, ariko byose bikaba ari ibice bijyanye n'uko abantu bagumye kuba abana batakoreshejwe na Mwuka, ahubwo bakoreshejwe na kamere. Rero muri icyo gihe Pawulo yabwiraga Abakorinto, bamwe bayobokaga turi aba Apolo, abandi aba Pawulo, noneho kubaka umurimo w'Imana ntibituruke ku Mwuka, ahubwo bigaturuka kuri bya bice byo gufata umuntu bakaba batuyuniwe, twebwe tuyobotse, twe ntituri aba runaka, turi aba runaka. Hari ikintu rero Pawulo yababwiye gikomeye, yarababwiye ati njyewe nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge. Pawulo yavugaga buriya butumwa bwiza, Pawulo yavuze ubutumwa bwiza bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera ku kigero kiri hejuru, ku buryo na Petero yamuvuzeho aravuga ngo Pawulo yavuze ibintu bihambaye ngo abaswa bagoreka nk'uko bagoreka ibindi byanditswe. Bivuga ngo yavuze ibintu by'ubwenge mu bijyanye no gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Ariko ikintu gikomeye yavuze ni uko kuri ubwo butumwa bwiza yatanze bwo gutsindishirizwa, hari abantu bazazana ibindi by'ibice bice bakajya bashyiraho. Iyo ni imikorere y'umurimo w'Imana rero. Ibyo nibyo bita abantu bazita umurimo w'Imana, bashingira ku butumwa bwo gutsindishirizwa n'umuntu kubwo kwizera. Ariko nibajya kubaka bazana ibikenyeri, urumva ni wa murimo, ni bya byatsi. Noneho kugira ngo byere imbuto cyangwa se imbuto ziboneke, haboneka ibyo bice n'amatiku n'amacakubiri. Si n'igitangaza ko azabona amadini y'ubuntu. Abantu bamwe bati turi abanyamuntu ariko bameze gutya. Ibyo byose rero bizanwa no kutemera buriya umwuka waratwemeye tukaguma mu ijambo, umwuka warakatuyobora. Twari abanyabuntu bunze ubumwe kandi basohorerwamo n'iby'Imana kimwe, yaba umuzungu, yaba umwirabura, yaba uri mu Rwanda, yaba uri muri Canada. Imana yadukoresha umurimo wayo kwera imbuto, isi ikabona ko ku isi hari itorero. Ariko bitabaye ko twumvira ijambo ry'Imana kuri buri kintu cyose, ngo dutegereze icyo Imana kivuye mu ijambo ryayo duciye bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana gukomeye, twazabona ibintu bisa n'amadini y'ubuntu. Rero icyo Imana yishurira ni iki? Ni uko umuntu wese yirinda uko yubaka kuri urwo rufatiro. Aho kugira ngo wubakeho ibyawe, ahubwo ujye mu ijambo, uce bugufi, usenge, wige ijambo ry'Imana unasenga, kugira ngo ibintu by'umurimo w'Imana bitaza kuba ku bwa kamere yawe cyangwa gushingira ku bwenge bwawe, ahubwo bituruke ku Mana. Ibyo bintu abizera bazabikora mu isi, bazakoreshwa n'Imana mu buryo
bumwe bwo guhamya Kristo imibereho yari zavuga abari burayi ni haho no kwandika no guhana makuru abari hehe hose bazagaragara ko bakoreshejwe n'Imana tujye dutangazwa nuko dukoreshwa n'Imana ibintu bimwe tutari hamwe Pawulo yaravuze umuntu wese yirinda uko yubakaho kubera iki kamabwira ingorane nuko ni wubakaho ibyatsi n'ibikenyeri wa muriro Yesu yavuze muri Yohana 15 bazakoranyiriza mu amashami bumva bagarutse ku kintu kimwe bazayateranya bayashyire mu muriro narangiza akunguke atera imbuto ariko ayera imbuto yakoreshejwe na mwuka wera binyuze mu ijambo ry'Imana abantu bakariyumvira bagahabwa imbaraga zo gusohoza icyo rivuga ayo mashami ngo azayanganya kwanganya ni ugukiza ibisambo cyangwa gukuramo inzitizi abantu bumva bashaka kumvira ijambo ry'Imana Imana izabakuriraho inzitizi zituma batera imbuto kuko bashaka gucishwa bugufi ngo bumvire ijambo ry'Imana bera imbuto biturutse ku mwuka wera Yesu rero icyo aburiyeho na Pawulo Yesu avuze umuriro uzatwika amashami Pawulo nawe avuga umuriro uzatwika ibintu byose abantu bagiye bubaka by'ibikenyeri n'ibyatsi ntabwo ari abantu rero kuko Pawulo yavuze n'umurongo ukomeye reka tuwusome kugira ngo iki gice cya 15 cya Yohana ubwo nagihuje n'icy'Abakorinto ba mbere 3 mu gihuze rwose abantu basoma Yesu Kristo na Pawulo bari kuvuga ikintu gikomeye nuko umurongo wa 10 nkuko ubuntu bw'Imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro umwubakisha mukuru w'ubwenge ubwo ni bwa bumwe twese twizere ngo undi yubakaho ngo ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho bivuga ngo ikitwa umurimo w'Imana cyangwa se ikitwa umurimo w'itorero cyangwa ikitwa ubumwe bw'itorero cyangwa umuntu wese yirinde atacyubakishaho kamere ye cyangwa kikazamo bya bice ngo ngende uwa runaka nuko ngo ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho ngo kuko nta rundi rufatira umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ngo ariko Yesu Kristo ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatira izahabu cyangwa ifeza zahabu n'ifeza urumva byo n'ibizi niyubaka kuri urwo rufatira rw'ubuntu akubaka izahabu cyangwa ifeza ngo cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi ibyo biracyafite agaciro cyangwa ibiti nawe urabyumva cyangwa ibyatsi ibyo urabyumva cyangwa ibikenyeri bango ni ibintu bidahura n'ukuri kw'ijambo ry'Imana ibintu bidaturutse ku Mana ni ibintu abantu bihangiye ni imirimo abantu bihangiye ni abanyantege nke batari mu mwuka bakorereye muri kamere kandi bazakora Mana iradusaba kugira umwete wo kumvira ijambo ry'Imana aha ngo umurimo w'umuntu wese uzerekana ni umurimo ari ubugingo ko turaza kubona icyo Pawulo avuze ngo urya munsi niwe uzawerekana kuko uzayishuzwa umuriro wango Yesu yavuze ngo bazayateranya nicyo gisigaye bayashyire mu muriro ashya Pawulo ati nawe urya umurimo w'umuntu uzayishuzwa iki uzasuzumishwa umuriro ngo akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese umva ko ari umurimo wama ya mashami ni umurimo azashi ni imirimo yes umurimo w'umuntu uwo yubatse kuri urwo rufatiro n'uguma wazahabwa ingororano ariko umurimo w'umuntu mushya azabura inyungu bizahomba umwete imbaraga watakaje amafaranga watanze ibintu byose wakoze bitaturutse ku mwuka wera amagambo wavuze ibibwiriza wabwirije bitaturutse Imana ubundi dukwiye kuyoborwa n'umwuka wera kuko n'intumwa tujya tuzibonaho icyitegererezo ntizigeze zikora umurimo zidasenze hari igice nibuka kijya kinezeza cyane kibyakozwe n'intumwa igice cyabo cya 4 ngo basaba Imana gushira amanga
uziko icyo Imana yakoreye mu cyumba cyo hejuru Imana yongeye kugikora bongeye gusenga biyumvishe n'intege nke baravuga bati ongera duhe gushira amanga dore Ponsiyo Pilato na Herodi na Herode bahagurukiye kurwanya uwo wasize n'abatambyi ngo bahagurukiye kurwanya uwo wasize ni Kristo nyine ariko bamurwanyiriza muntu ngo ongera udusukire imbaraga ongera duhe ku mbaraga kugira ngo ubwoko bwawe twongere dukore umurimo dushize amanga uvuga ngo hari imbaraga zigomba guturuka mu kubana na Yesu no kuguma muri we mu ijambo rye no kuguma gucishwa bugufi imbere ye kugira ngo tudakora ku bwa kamere yacu cyangwa tutarwanisha umubiri rero icyo ni ikigereranyo niyo mpamvu Pawulo we aravuze ngo umurimo w'umuntu yubatse kuri urwo rufatiro n'uguma wazabona ingororano ngo ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu nyamara ubwe azakizwa nk'uko we mu muriro kuko yakijijwe kuko yamaze kwezwa na Yesu ngubwo mumaze kwezwa ubwe we azakizwa ariko nk'uko we mu muriro rero abizera mwakize urupfu rw'iteka ntimutegereze kuzakizwa abakuwe mu muriro ahubwo muzawurokoke bw'imirimo yanyu yakorewe mu mwami Imana ishimwe cyane nifurije abari kuyumva bose kurokoka umuriro ni igerageza ry'ibikorwa byawe byakorewe mu mwami n'ibyakorewe muri kamere mbifurije kuzarokoka uwo muriro rero ati ni umuriro w'iteka oya ni umuriro nk'urubanza rw'abizera abizera bafite urubanza imbere ya Kristo ntabwo bafite urubanza imbere y'Imana kuko bakize urupfu rw'iteka ahubwo ubwo tuziga uburyo hari imanza mu buryo bubiri hari urubanza rucira abantu b'iteka rugahesha ingororano abizeye Yesu ngo nimuze mwebwe abo Data yahaye umugisha murabe ubwami bwabatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi ariko hari n'urubanza bwo kurokoka umuriro ubwo buri muntu wese hazasuzumwa ikintu cyose cyakozwe niba cyarakorewe muri Kristo cyangwa cyarakorewe muri kamere ndumva ibi bintu biba bisobanutse abazakenera wenda ubundi busobanuro bazajya baduhamagara cyangwa se bagerageze gutanga comment ku byigisho kuko ibintu tuvuga ni ibyanditswe ushobora kuzahurumba mu isi umunezero wo kwera imbuto kuko niba hari abantu bazanezerwa mu isi ni abantu bazera imbuto kandi niba hari abantu bazera imbuto ni abantu bazaguma mu ijambo ry'imana kandi niba hari abantu bazaguma mu ijambo ry'imana ni abantu bazaca bugufi ngo imana ibahishurire umurimo wabo hari igihombo rero ku bantu bakijijwe urupfu rw'iteka ariko ntibashishikazwe no kumenya ibikurikiraho uburyo imana yiteguye gukorana nabo batagumye muri mu byo bumva n'ibyo bibwira ibyo rero ni ibintu duhamagarirwa ku kigero kirenze rwose umwete twagize ngo twizere kuko mu isi hari intambara ikomeye yuko isi ntiyemera itorero ry'imana ntishaka no kuribona ntishaka nuko rinagaragara satani yifashishije isi ni ibituzengurutse ibyo tubamo ibyo tureba ibituheshejeho imigambi yacu n'imitekerereze ibyo byose ntabwo bishaka ko itorero ribaho bikurwanya rero biguhereyemo byarangiza bikarwanya fizikali ibyo uzakorerwamo n'imana rero guma mu ijambo ry'imana guma mu ijambo wumvire izere ubundi kubwira bizera mu bizere ngaho ni ikintu gikomeye bantu mwakijije urupfu rw'iteka ni mwizere kugira ngo mutazahomba iby'imirimo yanyu cyangwa mutazahera mu muriro mu buryo bw'imirimo ahubwo muzarokoke murokoke n'imirimo yanyu irokoke mwe kuzakizwa nk'agashumi banyujije mu muriro kuko Yesu yabapfiriye kandi mukizera ahubwo muzarokokane n'ingororano z'ibyo mwakoze tudatinze rero nari mfite icyo kubabwira kivuga ngo Kristo aduha uburyo bwo kwera imbuto nko kuguma muri we nko kuguma mu ijambo rye Pawulo nawe akaduha uburyo bwo kwera imbuto nko kumenya ko kuri Kristo
mu mategeko ye utagaru ya mategeko abizera ntabwo amategeko atureba mu buryo bw'agakiza kuko twakije urupfu rw'iteka ariko muri Kristo hari amategeko atureba kugira ngo dusohoze ugushaka kwe kugira ngo twere imbuto ayo mategeko nayo si icyo Kristo adusaba ahubwo nuko aduhamagarira kuguma muri we kandi kuguma muri we ni ukuguma mu ijambo rye kandi kuguma mu ijambo rye ni ukuryizera ngo iyo twizeye amagambo ye nk'uko yayatubwiye ku musaraba turukiri barimara inyota ngo nta cyaka nta munaniro ku bantu baguma mu magambo nk'uko yayavuze rero tugume muri Kristo Yesu Mose atubereka itegerezo ry'abantu bakoranye n'Imana ariko atubereka itegerezo cyo gucika intege ukaba waboneka no kutumvira icyo Imana ivuze kikaguhesha ingorane yo kudashyika mu masezerano yo gukorana n'Imana kuko kuri iyi si abantu bazakorana n'Imana bitwa intwari hari n'abandi bazabirigwari ariko ari abana b'Imana kuko batigeze baguma mu ijambo ry'Imana rero Imana ikuduhishurira ibikurikira gutsindishirizwa kandi ikindi nongera kubabwira gikomeye umwuka wera azakibahishurire nuko kutera imbuto zikwiriye abihamye ni isoko yo kudakunda ijambo ry'Imana no kutaryizera kandi kwizera ijambo ry'Imana ni uguca bugufi kugira ngo he kuba wowe ahubwo habe Kristo rero hari ibintu bizajya binagaragaza bizabisuzuma ko abantu batigeze banizera ubwo mvuze ikindi gice nanone tuzakivuga ubutaha abantu bizagaragara ko batigeze bakorana na Kristo ubushize twaganiriye ku kuba Yesu ari umwami ariko ari n'umukiza kuba ari umukiza rero abantu bazabimenya ariko nibigera ku bwami ashaka kwima mu mutima arwarinde ngo ngwino wime mu mutima ubemo ndabikwemereye abantu batazemera ko Kristo ari umwami ntabwo bazamenya iby'ubwami hazagaragaramo rero abagize intege nke ariko hazagaragaramo n'abishushanyije kuko kwanga ko Kristo yima mu mutima bishobora kuba igihamya cy'uko ibyo uvuga ko wizera ari amagambo kuko iyo wayobotse ubwami nyine umwami agira igitinyiro twarabyize kandi icyo gitinyiro ni icyo kugira ngo umugandukire ntabwo ari cyo ko yakwica kuko Yesu Kristo ni umwami ariko akaba n'umukiza ngo nta rupfu muri we rubamo ariko umwami aratinya rero bifurije gukurikiza amategeko y'Imana ariko ayo mategeko ntabwo arushya niko Yesu yavuze kuko iyo turi mu ijambo rye ibyo byose bisohora uko byakabaye murakoze kumva ijambo ry'Imana tubashimira Imana ko mwuka wera tumwizeye kuruta ibyo tuvuze mu izina rya Yesu.